Ahangaha naho baba bashyinguye abantu b'umuryango umwe, bakabashyira hamwe, ubona ko ari famille. Urabona ko Harimo nyinshi zigiye zifatanye. Cyaba kitarimo. Jay Polly. Yes, abakozi b'Urunana TV, murabona ko tugeze aho Jay Polly ashyinguye, kugira ngo mumfashe tumwifurize iruhuko ridashira. So urabona ko ndagenda mbereka ahantu hagiye hashyinguye abantu benshi batandukanye, utarusha gukomera, utarusha n'amafaranga kapo. Iri jambo narisubiyemo kenshi cyane, ibyo bigufashe guca bugufi. Si ugabanya umurengwe, kwishyira hejuru y'abantu, ufasha abantu inzira zigishoboka. None se musore, hari akabazo k'amatsiko nashakaga kukubaza. Urabona ko ahangaha twageze aho Jay Polly aruhukiye. Bo urabona ushaka nk'umuntu ukeneye kuba hari umuntu wiruhukiye hano, akaba ashaka ko ujya uhakora isuku, yakubona gute? Ni ukunsanga mwahangaha cyangwa se tukavugana kuri telefone. Mukavugana kuri telefone. Ampa nimero z'imva. Ego. Nkajya nyikorera isuku. Ubwo nimero z'imva ni iziba ziri inyuma. Izi ngizi ureba ahangaha, hariho nimero zayo. Ubu ahangaha kaze tubereke gatoya. Urabona ahangaha ni nimero z'imva. Nk'ubu nk'umuntu ukeneye kuba yakubwira ko akeneye gukoresha isuku ku imva ya Jay Polly, yafata nimero 4453. 4453 ku bakeneye Iyi ni nimero ya Jay Polly. Iyi ni nimero ya Jay Polly. Hanyuma nimero yawe ya telefone umuntu ashobora kuba yagukeneraho. So twirinze kubikubwira dutangira ikiganiro. Ubu uri kuri kamera z'Urunana TV Rwanda. Ego. Ubwo bwira abakurikiye Urunana TV Rwanda nimero yawe ya telefone, ku buryo ugukeneye ushaka kuguha akazi mo hano yaguhamagara akavuga ati: "Nimero iyi n'iyi, ndashaka ko wagira icyo uyikoraho." Ikaze. Hano amasuku, gukora amasuku ku mva ku kwezi. Ego. Gukora amasuku ku mva ku kwezi ni 10,000. Yoza, ayikatira ibyatsi ku buryo itarara. Tuba dufite amasabune, ibikoresho byose bigomba gukora amasuku. Ibyo dukoresha. Nibyo mukoresha. Iyo umuntu aje mo hano akeneye gukoresha isuku, hari n'uza hashize nk'umwaka yaragiye no hanze, yagaruka agasanga imva ye irasa nabi cyangwa yamezeho ibyatsi. Ubwo ako kanya ni twe tubikorera amasuku. Mwe mubikorera amasuku. So Iyo ashatse ko duhora tuhakora buri munsi, hagahora hasa neza, afata nimero. Wafata nimero yawe ya telefone. Watanga nimero yawe ya telefone tukabona tukukubaza akabazo k'amatsiko gatoya. 078. 078. 38. 38. 24. 24. 206. 206. Amazina yawe? Nitwa Fabrice. Witwa Fabrice. Yes. Ubu se ko twashakaga guhita dukora amasuku nko ku imva ya Jay Polly, uriteguye ku buryo ufite ibikoresho twahita dutangira tugakoraho? Ndabifite cyane. Ntabwo byaba biri kure se? Hafi hano mba mfite abasore dukorana nabo, bahita babikora. Bahita babikora byihuse. Yes, none se so Abanyarwanda benshi hari imyumvire runaka iba itarazamuka, ku buryo usanga bashobora kukubaza nti se, ku buryo umuntu ushobora kumubaza ngo ukora mu irimbi, yakubwira ko akora akazi k'aha ngaha mu irimbi. akaba hari uburyo runaka atakwiyumvamo, cyangwa se imishyikirano mwari mufitanye ikaba yagabanukaho gatoya. Nta mpungenge cyangwa se imbogamizi mujya muhura nazo nk'abantu mukora akazi k'ahangaha? Abenshi bajya babitubaza: "Ese kuki mwirirwa muri iri rimbi? Nta bwoba muba mufite?" Ariko nta bwoba tuba dufite. Ahangaha ni nko mu gihugu nk'ahandi hose. Bwira hageze abantu benshi batandukanye hirya no hino, bose baraza muri iri rimbi. Abasitari, abanyamakuru, iki, abantu bose barazamo hano. Rero ntabwo wavuga ngo wagira ubwoba bwo kuba twakora amasuku gutya. Ntabwo wagira Nta kintu kidasanzwe twari twabona muri iri rimbi byo kuvuga ngo amadayimoni, ngo abazimu, ngo zirara zaka. Mbese Ntabwo bibamo muri Ese so iyo ugereranije ku kwezi, aka kazi katunga umuryango ku buryo umuryango wawe, nk'umuntu ufite umuryango muri make, nk'umudamu wawe cyangwa se umukunzi wawe, yumva ngo ukora mu irimbi, we ntabwo ashobora kubitekerezaho ngo abigire tugire tunatembera, tugende dutembera hirya no hino, tunaganiramo gake gakeya? Aka kazi, aka kazi gatunze abantu benshi. Harimo abakora amasuku, hari abakora akazi ko gushyingura, hari abakora kubumba buroke, hari abacukura imyobo, hari abubaka aya makaro. Urumva gatunze abantu benshi. Mbese bose babifata nk'akazi, mbese wowe ubifata nk'akazi kari ko kose? Bose ni akazi. Yego. None se abantu bishyira hejuru ugereranije n'abantu ubona baza gushyingura buri munsi, cyangwa se n'abaza kuharuhukira buri munsi, ugereranije abantu bari aha ku isaha bishyira hejuru, wabagira nama ki nk'abantu batarumva yuko ubuzima ari akantu gatoya? Kuko uwo ugereranije movement zibera aha ngaha, so, hari inama wabwira abantu bakurikira Urunana TV Rwanda? Ikintu nababwira ni kimwe: kuba turi kuri iyi si ya Rurema, nta muntu wakagombye kumva ko akomeye, nta n'umuntu uremereye. Mbese umuntu wese yakagombye kuba ibi byamuha isomo. Abantu Ryo guca benshi bugufi. baragenda bakamara nk'igihe hanze, cyangwa se hanze aha umuntu akijujuta ngo runaka yaranyambuye, yazaza gushingura akamusanga hano, kandi Uwo witaga ko yaramututse, yakwambuye umusanze hano. yaramutumye, amusanze hano. Muri icyo gihe rero wagatekereje ese ko uyu muntu twabanye igihe cyose, ko twakoranye ibintu byinshi, aba yari hano ati nawe yari umuntu nkawe. Niyo mpamvu rero twakagombye kugira ute? Guca bugufi imbere y'abantu, ugakora ibintu byawe byose utuje ku murongo. Waba ufite icyo guha mugenzi wawe ukakimuha kare. Yubaho rwose imbere y'urupfu. Na ba minisitiri ruguru hariya barapfa, barabashingura. Nta muntu rero ukomeye imbere y'urupfu. Oya, turakomeza ugende utwereka ibyiciro département zigiye zirimo aha ngaha, kugira ngo n'abakurikira Urunana TV, so abakurikira Urunana TV, niyo mpamvu nifuje guhindura ino content kugira ngo mbereke buryo ki guca bugufi ndetse no kugira icyo ukorera mugenzi wawe ugihumeka ari ibintu ukwiriye gukora nonaha, kuko uyu munsi niwo munsi wawe. Witegereza kuzabikora ngo nza ntihabaho. So alright, komeza ugendane natwe, twkomeze tugendane n'uyu musore wacu. Ntabwo watubwiye amazina. Yewe, nitwa Mugisha Fabrice. Mugisha Fabrice. Bitewe n'igihe maze muri iri rimbi, ntabwo ari kirekire pe, imyaka 3. Ariko muri iyo myaka 3 bashobora kuba bashinguyemo nk'abantu nka 3000. Mu myaka 3 bakaba hagiyemo nk'abantu nk'3000. Nka 3000 rwose bakaba barabashinguye aha ngaha. Reka dukomeze tugende dutembera. Ibyiciro bitandukanye. Hari n'abana batoya, hari abashinguye mu bana ba VIP, abana ba makeya baciriritse, abakene. Ibyiciro byose rero birimo. Aha ngaha hose bigiye bihari. Yes. So tukomeza ugende utwereka. Bose ni abapolisi bashinzwe aha ngaha. Ubu aha ngaha ni aho abapolisi baruhukiye. Irimbi rya polisi. Yes. Komeza ugende utwereka. Hano hari umugabo bahashinguye twajyaga twumva mu ikinamico. Bitaga nde? Bitaga niba bamwitaga nde? Yari hano hirya. Ahubwo nabonye wa musaza wakinnye muri Rwasa hariya hirya. Niwe cyangwa se? Muri Rwasa. Kagenze dukomeze tugendane na Mugisha agenda atwereka. Uyu mugabo ntabwo mumuzi muri filime. Uwuhe? Mukeshabatware Damascene. Mukeshabatware, urabona ko tugeze aho Mukeshabatware Damascene aruhukiye. Urabona kuba batamukorera isuku, ibyatsi byamezeho hejuru, urabona amakaro yarangiritse. Ubu we yakagombye kuba hari umuntu uhakora isuku. Urazamura ijwi usubiramo uko nk'uko wari uvuze. Aha nicyo nakwerekaga. Hano nk'ibi byatsi biba bigenda bimeraho hejuru. Bitewe n'uko nta muntu uhagera nyine ngo abe yagerageza kuhakora amasuku. Urabona bigenda byangirika, amakaro yose aba yarashizeho. Uyu mugabo yakinaga neza muri filime. Yakinaga neza cyane, yaradutinyuye. Niyo mpamvu tumwifurije iruhuko ridashira. Dukomeze dutembera. Akazi ukora atari keza, ahubwo wowe uzagakora ugakunze kubera ko ufite icyo ugashakamo, sibyo? Nanjye ntago ubundi iyo ukora akazi kose, waba uri umuhinzi, yego, waba uri umushumba, yego, waba uri igiki, yego, ako kazi ugakora ari uko ubona ko ugafitemo ikintu cy'inyungu kiri butahe iwawe. Yego. Kibaye nta nyungu zirimo ntago wagakora. Ntabwo wagakora. Ariko nyine kuba dukora aha ngaha rwose, hari n'abaza bakarira ngo turi abagome, twirirwa dushingura, ariko byose ugomba kubyihanganira, ukabifata nk'akazi. Ibimubabaje muri we. Twebwe rero iyo turi mu kazi, kose ni akazi. Nk'uko hari n'uwuza nawe akavuga ati rwose Imana ibahe umugisha, mukora neza, abantu bose baba batandukanye. Ariko so ntabwo biguca intege iyo bakubwiye ngo muri abantu babi ngo mwirirwa mushyingura abantu? Ntacyo byabimbwiye, arabivuga nkamureka, arakomeza n'ubundi akagenda. Hagera undi nawe aza nawe akampa akazi. Weho ugakomeza ukihangana. Icyo mba ndeba ni akazi. Yes. Yes. Yes, njyewe wakoraga iki kiganiro na Alex, umugabo uruta abandi, ariko ntabwo mbaruta ku mafaranga tu. Bimwe nababwiye mutakwiriye kwirata, mbaruta mu gutekereza kure, kandi n'abandi batekereza kure mwese ndabashimiye. Nshimiye na buri muntu wese ugiye gufungura iki kiganiro akakireba. Musore nawe turagushimiye kuba ukoze iki gikorwa cyo gudutembereza aha ngaha. Ndagira ngo wakibutsa abakurikira Urunana TV nimero yawe ya telefone kugira ngo uza kureba iki kiganiro afite ahantu hadasukuye abashe kuguha akazi nawe ukomeze wibesheho. Wabibutsa nimero yawe ya telefone? Nimero yanjye ya telefone. Yego. 078 078 38 24 206. Baba bakeneye ko namukorera isuku muri iri rimbi rya Rusororo. Yego. Bagomba kumbwira nimero y'imva. Yego, nimero y'imva mwazibonye aha ngaha. N'amazina ye ariho ku ifoto ibihari, dore iragaragara. Yego. Ubundi akambwira ati ujye uhankorera isuku, akampamagara isuku nkayimukorera. Yes. Yaba atabyumva ko nayikoze, nabifotora nkanamwoherereza akareba. Kuri WhatsApp urahaba? Nta kibazo. Yes, urakoze. Twakomezaga tubwira ko tujyanye ahashyinguye Kizito Mihigo. Aho hirya ni hari. Reka dukomeze tuhatembera. Yes, nawe tumwifurize iruhuko ridashira. So umusore, turagushimiye. Oh, turagushimiye. Ubwo muri make ahangaha twari turi mu cyiciro cya mbere, kuva hano kugera i ruguru iriya. Ubwo ahangaha tugiye mu cyiciro cya kabiri. N'icyiciro cya kabiri. Yego. Hirya iriya mbona se hari guhingukaho ni mu cyiciro cya kangahe? Hirya hariya icyiciro kindi cya mbere nk'iki ngiki, ariko ho bahashinguye kera muri za 2013 na 2 gutyo. Ni iza kera. Ahangaha rero ni hashyashya, iki ni igice cya Kovide. Ahangaha Kuzamuka kugera ruguru iriya, iki gice cyose ni icy'ejo bundi muri Kovide. Kuzamuka ujya hirya. Dore abakene nabo, dore ngabo aba hepfo. Aha hepfo ni ah'abakene. Ni ah'abakene. Urabona ko nabo baruhukiye mu mahoro. Ko dukomeze dutembereza. Tugiye kugera mu gice cy'abana nabo b'icyiciro cya kabiri. Mu gice cy'abana b'icyiciro cya kabiri. Urabona ko hose hagiye hari nimero. Izi ngizi ni iz'abana. Uhereye hano kugenda kugera kuri Rusizi. Ahangaha ni ah'abana. N'ah'abana ha VIP. Aha ni ah'abana b'icyiciro cya kabiri. Yego. Abana b'icyiciro cya mbere cya VIP nabo turabageraho hirya iriya. Kadukomeze. Urabona ko kariya gafoto kagaragaza uruhinja. Baba bahasakaye kubera iki? Ahangaha bahashyinguye uyu munsi. Ahangaha bahashyinguye uyu munsi. Urabona ko iyi ngiyi nibwo bari bakiyikora, bahatwikiriye kugira ngo itangirika. Ariko hano naho urabona iki ni igituro cy'umwana kikiri gishyashya bashyinguye uyu munsi. Aha naho buriya ni aho uyu munsi. Abicara naho baricaye hepfo iriya. Kizito nawe ashinguye hano hirya. Kizito Mihigo nawe ashyinguye hariya hirya. Reka naho tuhagere tuhereke abakurikiye Urunana TV Rwanda. Aba ngaba ni abagiye aba batishoboye cyane, ariko ku isi twese turishoboye, aho ukuntu abatishoboye cyane kubera aparitema tugiye tubayemo. N'ibiciro biba bitandukanye. Ese niba hari za 605 mu makaro. Yego. Izi ngizi z'icyiciro cya kabiri ni 305. Izi ngizi nazo ni 30. Ahangaha ni 30. Ahangaha buriya naho hashizeyo. Ahubwo tuba twinjiye mu irimbi ry'abasilamu aka gace. Ahangaha ni mu irimbi ry'abasilamu. Nk'uyu nguyu bashyize hamwe ni umuyisilamu. Hari n'imva nyine z'abayisilamu. Ku Ukize utubwiye ko aha ngaha ari mu irimbi ry'abasilamu, ariko tukaba turimo kubona hakaba ariho hari Kizito. Oya, irimbi ry'abasilamu ni aka gace k'aha ngaha. Kano kamanuka hano gutya. Uriya ni umusilamu ushyinguyemo hariya. Yego. Iki gice guhera hano kumanuka ni abasilamu. Iki nacyo nabwo aha ngaha naho ni icyiciro cya mbere. Uyu muntu abantu benshi bari bamuzi. Nawe turamuzi, ni umudije. Uretse tuvuge ko bose baba barapfira igihe kimwe. Oya, uyu musaza urabona amatariki yapfiriyeho ni aya ngaya. 15 z'ukwa 4 2020. Umukecuru nawe apfa 20 z'ukwa 4 2020. Urumva ko ni barushanwaho iminsi 5. Kuri 15 no kuri 20. Ni iminsi 5. Aba ngaha se uko mbona naho ari abantu begeranye haruguru ho gatoya. Ni umukobwa na nyina. None umukobwa na nyina. Ubwo nabo baba begeranye. Barushanwaho umwaka. Umukobwa yapfuye 2021. Umumama nawe yapfuye 2020. Yes.